mână de cutie. Lungo n-a rămas de mâncare. Ceri bisobanure nyine bindi bigenze gute nakoze iki habaye iki ceri please sibyo wabaye iki byagenze gute ceri kuki wabaza kuki nakoze iki ceri nakoze iki ngira bibingira please wambwiye tuburumbire ceri maze inyuma sansanzwe mu biki numukoze ceri kumenye numukoze nurungo narumazemo kabiri. Ku munsi wa mbere umukozi akoze iki? Kituma uvuga ngo numukozi. Nsanze muri mu biki? Nsanze muri mu biki? Okay. Urumva ufite impamvu yo kurakara buriya? Niba cyo kikurakaje? Nta mpamvu irimo. Nta mpamvu ufite yo kurakazwa n'ibyo ubonye kuko wumva ibyo turimo. Niba umuntu ari gutaka ashaka ubufasha kuki na bumuha? Kuki na bumuha? Ishari nsanze ari gutaka cyangwa nsanze mwahoberanye. Hanyuma se amatwi yawe wambaye ikote kuri tumva ibyo turi kuvuga. Nsanze muri mu biki. None se hari ikintu kimwe ubonye nakoze koko cyangwa yakoze we? Usanze atari gutaka asa ashaka ubufasha arwaye mu nda. Nari nzi arwaye ibiki? Kuko nari ngiye no kuza kukureba Shiri. Ngo uzumfashe rwose umenye wenda we wasobanukira ibyo ari byo. Shiri tuza rwose. Ese muzi ko ngukunda koko? Kuki utabyizeye? Kandi wambwiye kunyizeye Shiri. No Shiri, ceceka sibyo. Ceceka sibyo. Shiri nakubwiye ngo muzongere. Ntuzagire urirana rimwe kubera ngiye bu sibyo? None rero urabitangiye ku munsi wa mbere Shiri. Please. Sibyo? Shiri ceceka sibyo? Ngo ceceke sibyo? Byiwe rwose wumura ntabwo nakurikije Shiri. Rambwiza ukuri. Koko nahari? Mwari muri. Shiri koko uhari? Njyewe? Ubu si uko kumbwira ukuntu ushobora kurakara mu nsanga nyura mukozi. Mbwira ukuntu ushobora gufungura mukozi. Shiri ga nsanze mu mezi ukuntu. Shiri koko no. Nge nsanze agiye kugwa. Nari kumureka akagwa. Shiri please wirira. Nu, nu am găsit tot azi la curiți, tot azi cum gîi, îți curiți. N-am avut capisă zilele. Ce n-am avut capisă zilele? Ce n-am nimbuz cum bici. Bili a bili, zidiu mazi mi-ți. Le batui cu teritoriul cum jaje. Cum munți oameni, rocalu a gata tot noi munți oaniuma. N-am găsit cum bazi mama, cum mama bifata. Eu cum am avut cu acavan. Uia de rocalu a tot azi ne ne va iua unde mona, n-am găsit mo. Singuri unde mo gori mi-i mo. Ce Ce n-a cu izera? Ei, gari cu arii, vino n-a nici cu condă cu condă. Arii vino n-a nici cu o cumana umba, sinzu cu umba. Bine, nu cu un cu unda. Ce n-a gari cu tu ce zile? Sergio. Sergio. Nu anse zile. Zamura tu ce zile au jucat? Ușe zile nu cu n-a ufuit, n-a. Bine, fătima. Oh, ia, ce n-a cu condă n-a cu n-are cu cu ufuit. Gari cu bine, fătima, nu n-are n-a cu jumvi care. Sergio. Ei, gari cu mi-a zis cu. Umu nu fuh, anu umu nu fătima, viga. Nici un sângere, n-a vei mugi cu gorul n-a. Ești unde cam. Ce n-a zile mu mezut.
yari yicaye iruhande rwanjye mufashe none yagiraga ngo mufashe nyine nagiraga tagashiri ah baby hoya mwimbe azashiri wari gukora kazi bwo subiye warako yureba nabe eh so nda zikubise ra yabanze zitisa itisa na ere bitimira gutya ngo tujeje gituza rero nuka oya nuka tagashiri kukiza musatare wagiye kumukorera ibyo ari kumukorera zama yarari hehe yarari nari hari asa ari basa cyangwa ubu ngubu nawe ugiye kwa kwanda imanukira mu muhanda bagahita bajya ku matelefoni bagakamera abandi bakajya guhamaga cyane ndukanye no kuma biri kubera mu rugo rwanje sibyo cyane mu rugo rwawe ndabyumva cyane ndaje nyumva cyane akose kikindi kuvuka avuga aho yashiri bashaka ko mwavuga oya ngo cyane rero nawe ugiye kundakaza ngiye gutuma ndagaga nabwo ko ngikinaga no kuzima no kuraga sibyo Nese na prakajeje yirega ndagukuru nese kuki utabyemera uwo mbabara umwizo ako arusuka mu gufura abagukunda ariko nanone ushobora gufuha bidafite impamvu bikadusenyera shiri mukuri kandi ndagukunda gashiri shiri yirega ndagukunda ndabira byanze shiri shiri ndabira byanze usubwa ndakora iki shiri ugiye kunywa tuzi shiri nawe urishimye akushimye sandiye kumbaba ayo se mwabaje gute shiri nese yabwiraza zamuse zam kumbabara waratse kugaba kandi bishimye utwiyonze sebyo sanje shiri ndagukunda sanje nawe ntabwo uzajya gukunda akarira shiri ntabwo byaburariga ndagukunda kandi umuntu ukurakarira baby umuntu ukurakara nuko aba agukunda yagufuhiye sibyo ntagukunda ntago nagufuhiye cyari ariko nagari byiza gufuha cyane sibyo ugomba kuzuka abantu ariko jya ubana n'umuntu ubanze unamumenye ugomba gusohokerwa niba nagucinya mata nagucinya sinagura cyari nganda kuzi nari tumaranye imyaka ingahe simwose ni umunsi umwe uyu munsi niho tumaranye indi ngiyo zitwa nateretanaga dushukana ariko uri umugore wanjye bisezerana cyari nanjye ndi umugabo wawe sibyo mbese ngo tujye kubana ubuzima dusigaje kuba twese sibyo cyari ntumye ntekereza byinshi nariko naratumye byibagirwa cyari sigukunda nanjye sibyo Nabwo njye kurakara naseka tre. Jiri, n'ubwo nangiye gusekera gadishi. Skoro tumye bwo mubanje gutaba. Ngiye sobusuka mu mbaga meza. Sawa. Usicho bita kwicuza. Ako suri cuza bahije no kwicuza. Eh, ibyo zabicuza imbere yaje, sije. Eh, sije kuba tubigeza. Okay, guys, we reach. Any good. Jiri, ndagukunda. Uzo njye kubabara. Jiri. Wari kujya kureba mu kikoro nuko bimeze. Sawa shiri. Nazi du tunyinjira n'inzara nayo nari mfite. Sawa nyine. Jiri nuzongere. Ndagukunda. Nanjye. Mwumbure. Love you. Ibyejo byabaye se urabyumvaga gera ari kumwe na boss anga. Eh. Urabyumvaga? Nyine wabonye bimeze gute? Nimba warana bibonye. Nge nari ndi hari andi ku gipangu no nyine barimo bari ku ari gutaka ndaza ndareba nyine tsanga ngo yagwaye. Na kindi kintu wabonye. Wabona gusa umukobwa asa nk'urwaye koko cyanga yari imetwe. Ndabona gahimbaje nka gutya nyine. Sandeia, arco-íris. Deixa eu ver. Sandeia, arco-íris. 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 Sandeia, arco-í
Zamu! Ye, Pereza! Ariko se wewe gutinga magara kabisa. Bite bya. Nje banzu ukwanda nzanira amazi mu nzu. Kuri water dispenser undanira konje. Ageza gute? Akonje. Akonje. Ageza kucyoza ibiti mu kanu bundi. Genda uzu genda uzu. Sawa. Sawa. Naje. Naje. Uretse cyako. Anangije cyane. Dona gonsangira nawe, sibyo? Eh. Ariko se singuvugana nawe umpagaze hejuru ubundi ni gute umagara hejuru. Bose ni gute unzanira amazi warangiza ukayaho. Yararimo kumenekane nagize. Ameneka se cyaratobotse? Oya. Oya bose nawe. Ni gute nyine ngo subirayo, yasubize. Uzanira. Kandi cyo kiri no kigarura. Uhita ukijyana burundu ukigira cyawe ntabwo nsangira. Ntabwo nsangira nawe. Kandi so. Akasuzugura naki ntakaye. Ntabwo bisanzwe, ntabwo bisanzwe. Umukozi uzajyana bose ukira uri ku kindi. Ejo ryari. Ejo musanga hari iri kumwe na Sheri. Nyine ubundi ngiye njya nkunda kurwara mu nda. Kuva na kera nyine nkiga narwaraga igifu. Rero ejo igifu cyakiri ku wundi. Uzagerageze rero ujye kwivuza. Sibyo? Ese nka buriya urwaye hano mu rugo nta muntu uhari. Byagenda gute? Sibyo? Uzagerageze ujye kwivuza, ukora akazi, uri muzima mu mubiri wose. Buriya se ka ari uko Sheri yari ahari akagutabara. Yaba adari se byagenze gute? Nshaka amahirwe rwose aba ahari nk'igifu kijya kindya cyane rwose indwara zifu cyane kumara kera. Shata navuka amasezerano wampaye. Tuzabana neza, uzambere umwana mwiza, sibyo? Nzakomeza rero mwizere. Nk'uko wansezeranyije, sibyo? None se ubundi akazi kameze gute? Akazi ndabona ko nyine nta kibazo nta mirimo myinshi irahari. Iyi nta mirimo myinshi iba mu bwawe, sibyo? Ugakomeza ukora akazi neza, utegura ibya nimugoroba, sibyo? Hehe, bose nkoze mu gafirizeri nzana ikindi gishyashya. Nagutumye muri frizeri? Nagutumye iki? Nagutumye he? Amazi. Amazi hehe? Hariya muntu uza mwa cya kicupa cy'ikijibu. Nakubwiye ngo wotadi? Wotaki? Wotadispenser bisubire mari? Wotadispenser. Dispenser? Icara ariko ntukamagarare hejuru, ariko se bite? Nuri, urarezwe? Niko, urarezwe? Iki kiraro ni ikindi uzanye? Ni ikindi. Niko nari numvise ngo waranshatse urambura ejo. Ejo nari ndi kugushaka. Bose nyine urabona? Nari ndi kumva nabikubwira ariko mfite ubwoba. Ni ibiki biguteye ubwoba? Ejo nyine cyagiye uri hariya wa mukozi Dana. Dana? Dana? Dana wa mukozi Tantine. Yari arimo ari kujya kubura akajya kureba, akajya agira nyine. Nkajya ndajya mubona ariko ujya kureba. Si ibintu bisanzwe kundeba, wowe ntundebye se? Wese ntundebe? Ariko njyewe ntabwo ujya nkureba nka Dana ukuntu ajya bari kukureba akajya aseka, akajya azamura n'intuza. Nyine mubona ari kujya azamura ijipo. Azamura ijipo? Ariko uzamura ijipo. Hanyuma bigenda gute?
Iraga yazamureje ipaka kureba yaranambiye ngo uri bogari. Yaravuye ngo ndi bogari. Bivuye kuki sino bya bivuye kuki? Nyine ngiye yararebye nari nyuze hariya nyine arambira ngo ariko bose ngo ubona atari bogari. Kajya yumva ngo nibituza byawe ngo bimeze neza ngo yari kubireba ngo arikumva yabikunze. Ari kumva yabikunze. Niko yakubwiye. Nta kindi kintu mu biganiriyeho bya bivuye kuki? Niko yambiye nyine gusa. Kwari nibindi byo mfite ubwoba. Ibihe ibiki bose ubora mubere zamuretse gato n'ujya ushaka kumbwira iki gyushira manga siko bimeze uri kubwira nde bose wa bose wande wange okay nyine mabusha hari ibindi bintu yari yambwiye nyine ngo nzagenda njya mu cunga ngazajya nyine ngangurira kantu uzaje mu cunga ibintu byose ukora n'ibyo ukora weho na mabusha umugore wange babeshya cyangwa uri kunyinisha oya ntago ndi kugukinisha nuko nibyo yambwiye cyagiye hari ejo bundi narakubwiye ngo uje nshunga ibyo nkoze byose nibyo uzagera avugana na data na hanyuma niyo mpamvu ndi iruhande niyo mpamvu uri hano nawe nanyije kubikubwira ariko nyine nyine naravuze ni ese kari we boss wanjye bundi wiwe wanamereza neje ndavuga reka bikubwire ariko nani umugabo ugira amagambo kame nanicyo ndi mba ndi gukora mba nkuri iki kibi hano mu gipangu ese boss ugira ngo ubwira byose uri kubona si uri kubitera starting uri kubitera guteza ngiye reka nkubwire si kuri kwikanga mbwira ufite iki kibazo naravuze ngo ajye yumva mwana Guche, ibiki? Kugenda n'akora inyoni gasakubwira. Twabikora gute inyoni nyine ni ibiki binsobanura neza ariko. Ni bya bindi bajya bakora bari mu cyumba cya fuke. Yasugo ubugiye gusobanura ikintu yisobanura gutyo. Cyangwa uri kumugerekera. Uyu ntabwo ndi kumugerekera. Yavuze ngo iki nyine bivuge neza. Ngwira ariko. Yarambiye nyine ngo ajyumva mwajyanda mu cyumba. Tukagira gute? Tukaryamana. Tuka? Mukaryamana. Ngo tukaryamana njyewe nawe? Ariko ubwo ntabwo wowe cyangwa byose ni wowe ubimugirira bina. Oya niba wabifuze ngo mwazajyamana. Nabwirwa n'iki kuri ko mwiza ukuri kandi reka nkubwireza. Korame. Zamu. Ndira mu maso ariko singambaye nawe reba ku ruhande. Ariko ubundi kutinya kundeba. Ufite izihe soni. Uri kumugerekera nabibonye. Oya nagomba ni kumugerekera harambwiye ngo ajyabona. Yabivuze muri muhagaze hehe mwari mu byari bivuye kuki? Ari turimo arahijya mu cyumba. Yabivuze madamu wanjye yumva se? Oya nabwo yarahari. Nabwo yarahari. Hanyuma se mbakubwire rero. Uwo tatine, tantine, tantine, ibyo bintu. Ubone ngo nze mu rugo njyewe dano. Yakugira imana amasanga umugabo umeze gutya. Ni imboga ze. Uko byamera kose, ngomba kumusimbuza. Uriya mama uzivugisha ngo uzambere umwana mwiza, umwana mwiza. Ego aho kugira ngo acike yaba umugabo watwembe ubwo nta mutsindi yaba umugabo watwembe twa tubizi neza kutoza abangabo wacu babahame hamwe ikintu icyo ari cyose nagikora niyaba no kwica umuntu namwica ariko abangabo bamutsindira oh my gosh none ejo bundi nari ndi kumuryamaho wasubiza ibintu uko byamera kose ngomba kumutsindira ikintu cyo cyose byansaba agomba kuwanje ibyo mabuje yagira ntitaye kuko bakoze ngo amakwe nuko naboraga ntazi ariko ntabwo yancika umva ibintu bye byose birahumura umuco wo kumva yesu arahumura ahantu hose reka nyemese ubu ngubu njya nzaza mumesera mabuje abagiye mu kazi ntagabaze ibiri kubera aha Bonetse ke mesi nyende umugabo hari umubanda w'umutwara aho kubimurenga. Umva kugwireza. Niba uri kumbesha biragukoraho. Ntabwo ndi kukubesha. Ntabwo ndi kukubesha yaravuze ngo yaragukunze. Hanyuma se yakubwiye ko bizava ku kinyina azakoresha izemba ryo kujya ngo turyamane. Nyine yaravuze yarambwiye ngo azagwagiye kuzajyamba rutuje kutugufi atugeze hano. Oya hanyuma ngo ajya kwereka ngo n'amanuzi. N'amatayi. Hanyuma se buriya yabikubwiwe nta nubwo utekereza nk'umugabo. Ariko umugabo kwitwa umugabo si ubwanwa. Urabyumva neza? Siki subganwa umugabo nibitekerezo si imyaka sibyo ubu ugomba no kwita umusubiza nkanjye yo gusubiza kuko ni boss wawe ubundi se reka mubaze ubu ntarahure nanyirabuja ku buryo kuvuga ko nyirarya mara n'umukozi wanjye
mbwire ko yabimbiye ari nyine wowe se hara ubunara bahuriye nsubiza ya mabuja se ni we mabuja aho na ahantu bahuriye umabuja wange ni mu rundi rwego sibyo kwigiranya nawe ni nkano no muri Amerika ntaho bahuriye sibyo urani ikibasumba cyanjye rero uriya buko aho uzamenyere niba dakoresha namaruzi hatatazandoga umugoranje kagira ngo niko nsanzwe bagaza ndagenda mbona koresha maruzi wabibwirwa n'iki tutamubaje gaje umwinda nyine mwigire hibyarya urumva ganyize nk'umuntu uzubwigire gabaza bagomba kumenya ubwenge kuko barinda ba boss umuntu atabutse hariya kuri gate ugomba kumenya ngo uyu muntu asari igisambo uyu si igisambo natatine mu bishya kuri gutugamba umwemerere utuntu tutabaho abakobwa ni nk'abana sibyo ujye umenya n'imita koresha di atazandoga ugasanga ubuze boss sibyo kandi ntago ndanahembwa wa mugana umva kandi ikibazo cyane nese nibyo byari bikuzanye uca hirya no hino oya nako byo byari binzanye ahubwo nagira ngo mbwire ubundi mbuze boss wanjye naba mbabaye hanyuma nyine kubura boss wawe no kubutarahembwa biburira he gusa nazahembwa n'andi boss reka mbangira ngo mbabwize no kuba waratinze guhembwa nuko mbangira ngo nzayaguhe nzaguha gatubutse ugende gukira nawe ugira kandi ubibare uburaga cyangwa no kuzagura ingurube ushaka kuri ingurube no n'umushinga mwiza urumva ko ngomba kuyagwa yaragwiriye sibyo naho ibya tatine we rero tantine ubimburira uko mbikubwiye sibyo nanjye ndaza kubyicungira koko nk'umuntu mukuru siko bimeze n'insango mbeshya bose ntabwo nakubeshya urabizi uzi ikintu cya mbere nanga mu buzima bwanjye ibintu byose byabaho bibi kuri njye ariko iyo mbeshya ikigishyira ngira gute mpinduke izaha aha akajya imbere sibyo nizere ko utambeshya ntabwo nakubeshya yarabivuze di naramukunze bose yarankunze nico cyamuzanye sanga mu kazi ufite namatuza meza aho kuzamenyera aho yavuye kwanza menye niba atari umuturanyi wagaba yarirwaga ngenda aho ashaka kunsenyera ereka kwagamba ngo hanze hanze ngo aho siko ari ukuri ibyo basabye umugore wanjye siko ari ukuri wese siko ubibona rero nyine umenyere ngo imvano imvano ahava sibyo umenye afite ababyeyi se menye buri kimwe nanjye nzabiguhembera sibyo nzagukubita ko bita pourboire urakazi se gasubira ko twumve pourboire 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 ibaye umuntu wakoze neza nyine ni nk'akantu kishimye kariho ku mushahara wawe serivisi nziza irishyurwa uzabicunge uzabyiteho sibyo nanjye reka ngiye ndaza kubimenya ok sawa ko gatwe ako gatwe bwo kukanzana ndaza kukazana yebo sazanyongeza Aya ya tatine ndamutunga hasi hejuru byakora byose. He paka. Ntakari mchaka amafaranga giwe. Eh hagwa ndikiri nibagiye kubwira bose. Ziko wihumuriza umwenda w'imbere ukagira ngo ni mwikize. Abahumura mane yanyumva. Ko byamera kose ngomba kumutsindira nzaza mu mesera. Uko mu mese ampundi mabuja naza gume mu mandazi. Uzambera umwana mwiza. Tuzabane neza. Ngiye so naraje guseka muri uyu mugi. Ntabwo uriya mugabo yancika icyo bizansaba cyose ngiye kukamesa mva ubundi kuko nzamesa akenda kamwe ankunda mwitaho buzanira buri kimwe cyose zanira turimo zamura turebe zamura turebe zamura turebe uwo mwambaro Thank you.